Muraho neza, nk'ibisanzwe ni ku ishuri Skills Driving and Language School. Tugiye kuganira n'umunyeshuri uvuye gukora ikizamini cya provisoire aka kanya watsinze, yagize amanota make ariko arayabona, ariko turagira twumve bimwe mu byo bamubajije by'ingenzi byatuma twumva ngo nawe wazaza ejo cyangwa se ukaza ejo bundi. Reka ntangire mubaza ibibazo bikeya, ubwo namwe muraza kugira ibindi mubaza muri comment. Ndashima Imana kabisa. Nta kibazo. Ibyo byose ni amahoro. Wakoze ikizamini cya provisoire uyu munsi, umaze iminsi ingahe wiga? Murakoze, nitwa Serge nk'uko umaze kubivuga. Mu by'ukuri ntabwo maze igihe kinini niga, ndimo umwe mu bantu bigira online kubera akazi nkora gatuma ntaboneka ngo ni nattendinge class. Gusa nize iminsi mike ishoboka. Ingahe? Ndakeka ari nk'iminsi ntabwo irenga 4 cyangwa 3. Iyo minsi uko ari 4 cyangwa 3 nyine bisaba nyine kwihambira kubera ikintu uba ushaka. Nawe rubyiruko uri kunyumva unteze amatwi, ibi bintu urabikeneye. Yego, ntabwo uri kubyumva, ntabwo ubitekereza, ariko urabikeneye. Aho waba uri hose, igihe waba ufite cyose, ushobora gufata iminota mike, iminota 10, iminota 20, ukaba wakwiga kandi ukiga online. Ibibazo byose ukeneye ukabibaza ugasubizwa. Waba ufite telefone, waba ufite imashini, ibyo bintu byose birakunda. So maze igihe gitoya niga kandi gishoboka, ariko niga neza mu buryo bwiza. Wari wabisobanukiwe cyangwa ni kwa kundi umuntu atumbaza? Mu byo nabajijwe byose nari nabisobanukiwe. Hajemo ibibazo bibiri gusa ntigeze mbona wenda ntasobanukiwe, ariko ibindi mu bibazo 20 ukuyemo ibibazo bibiri, urumva hasigaye ibibazo 18. None se njye ntabwo nshaka gukundana nyine, nuko bitange message gusa. Hari umuntu ukunda kuvuga ngo nta mwanya abona wo kwiga, kandi provisoire wenda aratsindwa inshuro nyinshi, cyangwa se aba yumva nyine atajya mu ishuri. Warugira ikintu umubwira wenda gito cyane? Wowe muntu wumva ufite ubwoba cyangwa nyine uvuga ngo nta mwanya mfite wo kwiga kandi ukeneye provisoire, nagushishikariza ko wakwiga online. Kwiga online ni ibintu bigufasha kandi bikugira free, ugakora akazi kawe, wazabona umwanya muri ka kazi kawe kubera ko wamaze kwiga online, ukaba wajya gukora examen. Ni ibintu byoroshye. Wigaga saa 10, saa 2 z'umugoroba kugeza saa 4 z'umugoroba online class. Ese wabikoraga n'ubundi usoje akazi kawe? Nigaga izo isaha ya saa 2 ngifata gutyo, saa 2 zagera nkaba nabonye link yo kujya kuri Zoom, ahita najya kuri Zoom ngakomeza nkiga. Urakoze cyane se. Hanyuma ikindi kintu kimwe, ubu ugiye guhita ukomerezaho iki umuntu utabona umwanya? Urumva ku muntu utabona umwanya, urumva ngomba guhita nkomerezaho nk'uko nabitekereje mbere nza muri Skills, ngomba guhita nkomeza nkiga n'imodoka. Ntabwo mbona umwanya, ariko mu gihe gitoya mbonera umwanya bitewe n'abantu b'inzobere mba ndi kumwe nabo banyigisha muri iyo Skills, bizatuma mu wa mwanya muto ngukoresha na catégorie. Tubereke Serge, tuba twamusabye ko yagira icyo abwira Abanyarwanda cyangwa se abantu bifuza kuza kwiga hano iwacu muri Skills Driving and Language School. So ndizera hari icyo mwungukiye muri kiganiro cya gitoya. Namwifuriza ishya n'ihirwe kuri permis. Ndabizi neza bikora rimwe, niyo wakora rimwe ugatsindwa birashoboka, ntabwo turi Imana. Urongera ukaza ukihugura nta mafaranga hanze, amafaranga y'ikizamini wenyine gusa. Murakoze cyane, Imana ibarinde. Murakoze. Se nawe kandi. Nta kibazo.